mabubu bambariyeho amakostimu bagendana mu modoka bicaranye mu mabiro bambariyeho amaranka ku bitugu umuntu akambara inyenyeri ariko yarabembye afite ibibembe muri we akabigendana ntushobore kuba wabibona bikamenywa n'umugore we n'uburushya uyu mugore yarushye bikamenywa n'abana be we wamureba agenda hanze atembera ama escort hirya no hino ukajya uvuga ngo dore umuntu wasubijwe ariko inda muri we yarabembye nubwo adashaka inyigisho birashoboka ko Imana iduhuje kugira ngo igukize ibyo bibembe ushobora kuba uri pasiteri ariko nta n'icyo bivuze ariko warabembye ufite umwuka w'ububembe mu buzima bwawe ukajya ujyaho ukavuga indimi ugahanura ukerekwa ariko nawe ubwawe pastor urabizi ko wabembye bisho urabizi ko wabembye yesu arabishaka lebota sekire benekwa yesu arabishaka ufite ububembe bw'ubugumba ufite ububembe bwo kutabyara ufite ububembe bwo gushaka abagabo mutandukana ufite ububembe bw'ubusinzi ububembe buratandukanye ufite ububembe bw'inzangano ufite ububembe bw'amoko yesu arabishaka kukubohora benito sikereba yesu arabishaka ngo aramwegera aramubwira ngo databuja wabishaka wabyemera wabasha kunyiza ijambo riravuze ngo arambura ukuboko amukora ngiye gusenga arambura ukuboko amukoraho ngo uwo mwanya aramubwira ibanga avuga akavuga n'ibyo mu buriri avuga akavuga n'uko aryamana n'umugabo bamwe ngo ni ugutwika noneho ikintu kibabaje byavuye mu bapagani byaje mu nzu y'imana byavuye mu bantu bo hanze byaje mu nzu y'imana abantu barabembye kugeza ku rwego umuntu ahagarara ku ruhimbi agahimba ikinyoma akagikubita aho ngaho reka tubasuhuze inshuti zacu bavandimwe mwebwe mwese muri ku murage wa Bera TV ukuboko kwiza kw'Imana kube kuri mwe kandi imirimo y'Imana itangaje igaragare kuri mwe abadusuye aribwo bwa mbere abatubonye aribwo bwa mbere abo duhuriye hano aribwo bwa mbere reka mbabwire ngo ukuboko kwiza kw'Imana kube kuri mwe ndetse namwe dusanganywe mwese umugisha w'Imana ubabeho mu izina rya Yesu turagusaba rero kwinjira ukora subscribe niba aribwo bwa mbere winjiye hano turagusaba gukora like turagusaba share ndetse na comment Imana ya Isirayeli iguha umugisha ukinjira kuri uru rubuga turagusaba gukora subscribe turagusaba share turagusaba comment turagusaba like turagusaba kugufata iyo nyigisho ukayiha abandi kandi ndabizi neza ukuboko kwiza kw'Imana kura ba kuri wowe nibura dusoze iki kiganiro tumaze kugira abantu ijana cyangwa 200 kandi birakunda ntugende udakoze subscribe ntugende udakoze share ntugende udakoze comment ntugende utaduhaye like turabizi ko uri inshuti nziza turabizi ko uri umunywanyi mwiza Imana ibahe umugisha rero ndagira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe wenda abantu badusuye aribwo bwa mbere ntago mwari mubizi ariko iyi channel yitwa Umurage wa Bera TV ni channel yo gucishaho ijambo ry'Imana ni channel yo kuruhukiraho imitima ni channel yo kuruhura imitima ni channel yo guhumuriza no guhumurika yo kwakira ihumure abari bagiye gupfa bakagira ubuzima vuga ngo amen rero niyo mpamvu tukwakiriye niyo mpamvu tuvuze ngo ikaze niyo mpamvu tuvuze ngo umugisha w'Imana ukubeho ikindi kandi ndagira ngo tubibutse ko
dukorera umurimo w'Imana muri Alalume Business Center Kagugu, iruhande rwa kiliziya ya Kagugu. Niho tugira amateraniro, niho dusengera ku munsi wo kwa gatandatu kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Niho tugira icyumba cy'amasengesho ku cyumweru, tugira amateraniro atangira saa mbiri n'igice kugeza saa sita n'igice. Kuwa gatatu ni saa cyenda kugeza ryari saa moya z'umugoroba. Itorero ryitwa Blessing Miracle Church. Reka rero tuvuge ngo ukuboko kwiza kw'Imana kube kuri mwe. Watujoininga hano ku murage wa ber, watujoininga kuri ku rusengero kuri Alalume, hano abantu bahazi kuri Blessing Miracle Church. Akandi aho hose iyo uhageze ubona ukuboko kwiza kw'Imana. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ngewe uri kuri kamera nitwa Revera Pasteur Uciyimigo Xavier. Ndumva mfite iminota mike itari myinshi, ariko ngira ngo tuganiremo ijambo ry'Imana nyamuto, kandi ibintu bigiye kuryoha mwoka byaramwe. Muraho neza. Reka dusenge then twinjire mu ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana, tugushimiye kuduhaye uyu mwanya, tugushimiye kudukoreye ibitangaza kuba tugihumeka. Dukundi rero mwanya tugiye kuba hano mu mwanya w'ijambo, buri muntu wese udukurikiye abohoke kandi akire. Ibyari bibazo birangire, izari ntambara zirangire, ubwari uburwayi bukurweho, abantu bakiri neza yawe. Urakoze kugiye kumfasha mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Andika ajyaho bandikira comment, wandike ushyireho commentaire yawe. Kandaho ngaho handitse subscribe uhakande, wandike ujyaho kuri iyo nzogera uyikande, hanyuma dufatanye kubana muri uyu mwanya. Turasoma Matayo, ubutumwa bwiza uko bwanditswe n'uyu mugabo witwa Matayo, ibice 8. Turasoma rimwe tugeze kuri 4. Havuze ngo iki? Haravuze ngo Yesu akiza umubembe. Amanutse kuri uwo musozi, abantu benshi baramukurikira, maze haza umubembe aramwegera, aramupfukamira, aramubwira ati, "Mwami, wabasha mwami washaka wabasha kunyiza." Gatatu, arambura ukuboko amukoraho ati, "Ndabishaka kira." Uwo mwanya ibibembe bye birakira. Yesu aramubwira ati, "Wirinde ntugire uwubwira, ahubwo genda wiyere ku mutambyi uture n'ituro Mose yategetse ribabere ikimenyetso cyo kubahamiriza." Amen. Yugeza ahangaha hitwa ku maturo, bibi bibazo, ariko na eka ugwa n'ubundi aba yaraguye. Buriya Olivier, reka nawe nkwakire. Ariko nubona umuntu yaguye n'ubundi aba yaraguye, nubona umuntu yaguye ngo yagushijwe nuko runaka nawe yaguye, ngo yagushijwe ngo nuko bamuvuze, umuntu agasohoka mu itorero ngo bamvuze, umuntu akava muri korari ngo bamvuze. Yesu yaravuze ngo abo ni bari abacu. Reka mbasuhuze. Abo ni bari abacu. Umuntu uzakuvaho ngo runaka bamuvuze, ngo runaka byagenze gutyo, uwo ntago yari uwa Pastor Xavier. Yego. Intama zimenya nyirazo, na nyirazo akamenya intama, intama zimenya ijwi ry'umwungeri wazo. Reka nkubwire, umukristo uzagwa akava mu itorero, bene uwo nguwo ntabwo yari uwacu. Tumye njya mu bintu ntakagombye kuvuga, ariko ntago yari uwacu. Nuva ku murage wa bera ngo kubera impamvu ntago wari uwacu. Rero turi hano kugira ngo tukubwire ngo ntukwiriye kugushwa n'ikintu icyo ari cyo
cyose. Sawa, twinjira mu ijambo ry'Imana twumve icyo Imana ivugana natwe muri aya masaha. Twasomye ijambo riri muri Matayo ibice 8 umurongo waho wa mbere ndetse kugera kuri 4 tuvuga ku mubembe Bibiliya itatubwiye niba yari umugabo, niba yari umugore, niba yari umusore, niba yari umukobwa. Ndashaka kuvuga gato ku mubembe. Bibiliya iravuga ngo uyu muntu yari umubembe. Sinzi niba iri jambo narigeze ndivugaho, ariko uyu mwanya twicaranye, uyu mwanya uri kunyumva, ndabizi ko hari ikimana igiye gukora ku buzima bwawe. Ntabwo uri buze gusigara uko warure, ntabwo uri buze gusigara uko umeze, ntabwo uri buze gusigara uko hari impinduka. Ndabizi birashoboka. Iri jambo waryumvise aho wateraniye mu gitondo, barivuze nijoro waraye urisomye. Hari impamvu Imana iduhurije hano, hari ikigiye kuba muri uyu mwanya, hari imbaraga zigiye kubohora ubuzima bwawe, hari imbaraga zigiye kugukura kuri uwo musozi, hari imbaraga zigiye gukuraho ububembe. Buriya abantu bajya batekereza uko mbyibaza, bakibwira ko kurwara ibibembe ari bya bidido biza ku maguru, umuntu akabyimba amaguru cyangwa umuntu akagira ibibazo runaka. Hari ibibembe byo mu mutima abantu batazi batabona, mabubu bambariyeho amakostimu, bagendana mu modoka, bicaranye mu mabiro, bambariyeho amaranka ku bitugu, umuntu akambara inyenyeri ariko yarabembye afite ibibembe muri we akabigendana, ntushobore kuba wabibona. Bikamenywa n'umugore we n'uburushye uyu mugore yarushye, bikamenywa n'abana be. We wamureba agenda hanze atembera ama escort hirya no hino, ukajya uvuga ngo dore umuntu wasubijwe. Ariko inda muri we yarabembye nubwo adashaka kubigaragaza. Iwe muri we umuntu akaba docteur, ari umudokter avura abandi, ariko muri we yarabembye. Ndashaka kuvuga ku bibembe kuri aya masaha. Yewe muntu neza amatwi, yewe muntu winjiye ku murage w'abera, yewe muntu tubanye muri aya masaha, yewe muntu ukurikiranye iyi nyigisho, birashoboka ko Imana iduhuje kugira ngo igukize ibyo bibembe. Ushobora kuba uri pasteur, ariko nta n'icyo bivuze, ariko warabembye ufite umwuka w'ububembe mu buzima bwawe, ukajya ujyaho ukavuga indimi ugahanura ukerekwa, ariko nawe ubwawe pastor urabizi ko wabembye, bisho urabizi ko wabembye. Ugira se ngo ikibazo gihari ntabwo abantu biyise, ikibazo gihari ntabwo abantu bimenye. Bibiliya iravuze ngo Yesu arara ku musozi asenga. Yari yagiye agiye gusenga, yari yagiye agiye mu masengesho, yari yagiye agiye guhendahenda Imana. Yari ari mu gihe kitamworoheye, ariko ubuzima bwa Yesu buri munsi yirirwaga akiza indwara, nijoro akajya ku musozi ngo agereyo ararayo ararasenga, ngo mu gitondo amanutse asanga muri rya shyamba yarayemo hejuru hari umuntu uri hafi aho waraye munsi ya wa musozi. Ntabwo Bibiliya itubwira niba uyu muntu yari afite amakuru, ntabwo Bibiliya itubwira niba uyu muntu yari azi ko Yesu yaraye kuri uriya musozi, ntabwo Bibiliya ibivuga. Bibiliya iravuga ngo yari yaraye kuri uwo musozi ngo abonye Yesu, haleluya, aramwegera. Numbaza aho yanyuze bama ba Petero, numbaza aho yanyuze ba Yohana, kuko ni bo bagendanaga na Yesu.
we ngo aragenda aramwegera. Iyo umuntu akeneye Imana, iyo umuntu ashaka Imana, nigeze nganira n'abakristo hano iwacu ndababwira ngo iyo igihe cyo gusenga, iyo ikigusengesha cyaje ujya mu butayu utagombye kugira uwubaza. Niba ugihamagara ukabaza ngo uzajya gusenga ryari nguha umutwaro wanjye, ntabwo ikigusengesha kiraza. Ikigusengesha ni cyiza, uzibwiriza kwigiriza. Niba kureke, nimureke abantu, mureke kurwana nabo, mureke ko buri munsi turabinginga tubabwira ngo kuri alarume turasenga, tugira amasengesho meza, indwara zirakira, abantu barabohoka. Buri wa gatanu saa kumi mba ndi kuri radiyo Umucyo mendahenda abantu, ku cyumweru saa kumi n'ebyiri mba ndi kuri radiyo Umucyo mendahenda abantu, twacishiweho inyigisho kuri kuku hano ku murage wa Bera TV, twazicishije kuri Facebook, X, kuri Twitter, ntako tutagize. Turimo turahendahenda abantu ngo turebe ko abantu bakwemera gukizwa no kuyoboka Imana. Turimo turaguhendahenda ngo turebe ko wasenga. Ariko naje gusobanukirwa nsanga ikigusengesha ni cyiza. Ni ukuri uzasenga. Mama, uzasenga. uzasenga. Ikigutera gutanga amaturo ni cyiza, uzayatanga. Abantu bajya bansetsa iyo uvuze ku maturo abantu baragwa, nyamara bakayatanga mu bapfumu kwa bantuziyo n'ahandi n'ahandi. Ntawe ndumva wagiye kurega umupfumu, ariko ugasanga bareze pasiteri ngo pasiteri ngo yasabye amaturo. None se pasiteri nadasaba amaturo muragira ngo asabe iki? Bundi mwifuza ko pasiteri asabye. Impamvu aba bantu barabembye. Wagiye gushaka pasiteri ariko ntago mbizi. Reka dukomeze. Bibiliya ivuga ngo uyu muntu amenya Yesu, aho yanyuze ntabwo mpaze, ngo aramusanga aramubwira ngo databuja. Haleluya. Wabishaka wabasha kunyiza, wabishaka wabasha kunaba, wabishaka wabasha kumbohora, wabishaka wakuriye indwara muri njye. Yari arwaye iyo ndwara, Bibiliya ntabwo iyivuga, ni nawe wijyanye. Reka ngaruke inyuma gato. Buriya abantu bagenda barabembye. Aba bantu bagenda muri ibi bimodoka 99% ntibakaguhamure, barabembye. Umuntu akagenda mu kimodoka kitabonana, ariko sha amaze gutandukana n'abagore batatu bane, njya mbaza ubundi abo bagore bose bakubereye babi? Nyiranani uramurongoye, nyiranani nawe uramurongoye. Ejo bundi ntuze yaraguhaye, ejo bundi kwanuze wararanye n'undi. Koko aba bagore bose umaze gutandukana nabo bakubereye babi? Mama, niba uhakana ko utabembye, umaze gutandukana n'abagabo bangahe? Yesu arashaka kugukiza ibibembe. Banza unyumve, Yesu afite umugambi wo kugukiza ibibembe. Ufite ibibembe by'ubusinzi, ufite ibibembe by'ubusambanyi, ufite ibibembe byo kujya mu bapfumu. Nta mupfumu rumwe utazi, ariko ibyo baguhaye byakumariye iki? Nicyo mbaza. Imiti baguhaye wisiga yakumariye iki? Imiti baguhaye unywa yakumariye iki? Imiti baguhaye usasira umugabo yakumariye iki? Warabembye. Reka mbabwire ikibazo dufite. Abantu barabembye, ndetse baba no mu rusengero ari ababembe. Ugasanga umuntu ni umudiyakoni ariko ni umurozi. Kera ibintu ndiho, cyakora turi mu minsi ya nyuma. Ababyumva babyumve, abatabyumva babyumve. Mureke mbabwire,
isirimo iragenda yegera iherezo ni iminsi ya nyuma. Nibwo nabonye abadiyakoni biba amafaranga, nibwo nabonye biba amaturo kwa, nibwo nabonye abantu baba mu makorari bagaterana maminda. Turi mu minsi ya nyuma, abantu barabembye. Umuntu akarara akajya gutega, akarara ku muhanda mu gitondo saa kumi n'imwe agataha agakaraba akakubitamo akajipo, hanyuma yahagarara hariya agahogoza we yo ukagira akaririmba ijwi, noneho bagira amajwi wagira ngo ni Satani wayabahaye. Ariko warabembye. Imana itugirire neza. Uyu muntu arimenya, amenya ko arwaye ibibembe. Bibiliya iravuze ngo yegera Yesu aramubwira ngo databuja, wabishaka, wabyemera, wabikunda, wabasha kunyiza. Umva, Yesu arabishaka kugukiza. Haleluya! Yesu arabishaka kukubohora. Yesu arabishaka kugukiza indwara. Yesu arabishaka kugukiza ubusinzi. Yesu arabishaka kugukiza ubusambanyi. Yesu arabishaka kukubohora. Yesu arabishaka kugukiza inzangano. Yesu arabishaka. Niko avuganye na ngo aramwege, aramubwira ngo databuja lebotasika yabo, wabishaka wabasha kunyiza. Ijambo riravuze ngo aramwegera, arambura ikiganza amukoraho, aramubwira ngo ndabishaka. Reka mvugane n'aba bantu banteze amatwi, yemwe bari kure n'abari hafi, yemwe bagore, yemwe bagabo, yemwe basore, yemwe bakobwa, igihe mumaze mugendana ibi bibembe kirahagije. Aya masaha muri iki gitondo, muri uyu mugoroba, kuri aya manywa, nyumva, Yesu arabishaka. Ntabwo nzi ibibembe urwaye ibyo ari byo, ntabwo nzi ibibembe ufite ibyo ari byo, ntabwo nzi ikiguhagaritse umutima, ntabwo nzi umubabaro ufite uwo ari wo, ntabwo nzi ibiguteye ubwoba. Ariko umva itangazo uko rivuze, Yesu arabishaka. Lebota sekire benekwa, Yesu arabishaka. Ufite ububembe bw'ubugumba, ufite ububembe bwo kutabyara, ufite ububembe bwo gushaka abagabo mutandukana, ufite ububembe bw'ubusinzi, ububembe buratandukanye, ufite ububembe bw'inzangano, ufite ububembe bw'amoko. Yesu arabishaka kukubohora. Benito sikereba, Yesu arabishaka ngo aramwegera, aramubwira ngo databuja, wabishaka, wabyemera, wabasha kunyiza. Ijambo riravuze ngo arambura ukuboko amukora. Ngiye gusenga, arambura ukuboko amukoraho, ngo uwo mwanya aramubwira, ibibembe bye birakira. Yesu aganira nawe, aramubwira ngo mwana wanjye, wirinde, ntugire uwo ubwira. Abantu b'iyi minsi wagira ngo bafite ikibazo, wagira ngo bafite ikibazo. Abantu barabembye kugeza ku rwego batagishobora no kwifata. Umugore azagahagara akakubwira ati njyewe buriya umugabo wanjye ntago yari agishobora kundongora, niyo mpamvu namutaye. Kugeza abantu barabembye kugeza ku rwego abantu batakigira ibanga, avuga akavuga n'ibyo mu buriri, avuga akavuga n'uko aryamana n'umugabo, bamwe ngo ni ugutwika. Noneho ikintu kibabaje, byavuye mu bapagani byaje mu nzu y'Imana, byavuye mu bantu bo hanze byaje mu nzu y'Imana. Abantu barabembye kugeza ku rwego umuntu ahagarara ku ruhimbi agahimba ikinyoma akagikubita aho ngaho.
ari ku ruhimbi ari kubwiriza kugira ngo afashe abantu ukibaze se uyu muntu niba umuko rimwe nari mukaburamuze ukibaza uyu muntu arashaka kwemeza abantu bicaye aha cyangwa arakorera imana cyangwa arakorera abantu bazahira rimwe rero nagatwiko ubu muri mu gatwiko reka mbabwire muzahira rimwe nigeze mbabwira ngo gacaca yo mu Rwanda yararangiye ariko iyijuru yo iraje gacaca yo mu Rwanda yararangiye ariko reka nkubwire gacaca y'ijuru iraje ije mu bapasteri ije mu bavuga butumwa ije mu bahanuzi ije mu bakomeye ije mu boroheje ije mu rusengero umva uzayicikira ye na mukanya narindi kureba makuru niba ari ku isano iki umugabo w'ibutare 94 yisha abantu ahungira i Burundi kuva 94 uyu munsi yaraje ngo yari umunyonzi Burundi mujye mureba namakuru ariko yari umunyonzi Burundi hanyuma gacaci mukatira dahari ariko ja ngo bamukatira dahari i Burundi ayaramaze imyaka yose i Burundi agira ngo byararangiye aragaruka ngo ageze iwabo n'ubundi ajya kuba umunyonzi uyu munsi ribu yamucakiye none se niba ari ko bimeze icyaha cyaramukurikiranye mutekereza ko ijuru ryo bizagenda bite erega ibintu byo mu isi bijya bishushanya ibyo mu ijuru we yarazi ko byarangiye ariko ahageze bamubonye batanga amakuru batuye umuntu gacaca yaramukatiye nimunyumve rero yemwe abari mu gatwiko yemwe abari gutwika muzahira rimwe reka mbasubiriremo muri mu gatwiko muzahira rimwe gacaca yo mu Rwanda yararangiye ariko iyijuriraje ije mu bapotre ije mu bavuga butumwa ije muri ba musenyeri ije muri ba bishop iraje icyaba cyiza umuntu yakwimenye ngo asanga Yesu aramubwira ngo databuja wabishaka wankiza ibibembe bibiliya reka mbabwire nimunyumve nesenga Yesu arabishaka kugukiza ibibembe ntago nzi ibibembe urwaye ibyo ari byo ariko wakumvira ijwi erega nyamwanga kumva ntiyanze no kubona mureke mbabwire mwabantu mwe Gihonomi irahari ijuru rirahari umuriro urahari Gihonomi irahari ubugingo burahari kurimbuka kurahari abantu twiyoberanye twigire beza tudududududu ariko mubyemere cyangwa ntimubyemere yemwe bantu muri ku murage wa Bera TV mureke mbabwire ijuru rirahari uri korera nari korera nari hanyuma igihe kiraje ibintu byose bijye ku karubanda ibintu byose ibyahishwe bigiye guhishurwa Imana itugirire neza ndashaka gusenga ngo arambure ukuboko aramubwira ngo ndabishaka kira uwo mwanya ibibembe bye birakira ese warubizi ko wakira kubeshya ese warubizi ko wakira ibibembe byo gusambana se warubizi ko wakira ibibembe by'amagambo ese warubizi ko wakira ibibembe byo kuraguza ese warubizi ko Imana yakubabarira ayo maraso wamennye ese warubizi ko imbabazi z'Imana zihari ese warubizi ko ijuru ryakubabarira mama warubizi ko wababarirwa warubizi ko Imana yakugirira imbabazi erega niwe wo guhitamo inzira nebyiri ni wewe wo gufata umwanzuro hitama hunyura hitama hujya haleluya hitama umwamukorera wiba nzarimirana oya wiba nyamuryirya nino
kera haraga chorus twaga turirimba kavango banyamurya irya nino we bagiye kurondorwa banyamurya irya nino we bagiye kurondorwa urabeho nyiranzi hanejo iyo wihanye none nyiranzi hanejo urabeho nyiranzi hanejo ubwo businzi bwawe nyiranzi hanejo ubwo busambanyi bwawe nyiranzi hanejo ubwo bugome bwawe nyiranzi hanejo ayo magambo yawe nyiranzi hanejo wakwihanye none nyiranzi hanejo urabeho nyiranzi hanejo reka nkubwire shuti yanjye ni wowe uza urwaye ni wowe uza uburyo wabembye ni wowe uza ibibembe byawe ni wowe uza ikibazo ufite ni wowe ni wowe ni wowe ariko ndagira ngo nkubwire ko Yesu yiteguye kurambura amaboko ndashaka kugusengera shyajyaho muri komanteri ushyiremo komanteri yawe shyiramo icyifuzo cyawe ndashaka gusengera icyifuzo cyawe ese warabembye ahubwo se urabyemera ese ni ikihe kibembe ufite ni ikihe kibembe ndashaka kugusengera mana mu izina rya Yesu aba ni abantu bawe dukundire tukugirira umugisha twongere tuvuge ngo imbabazi zawe zibe kuri aba bantu senge aba bagabo n'aba bagore senge aba basore n'aba bakobwa bahuye n'ikibazo cy'ububembe butandukanye hari abibye hari abasambanye hari abagiye mu mapfumu hari abantu bari mu nzu yawe bafatwa n'ububembe baragwa ariko ndabasengeye mu izina rya Yesu kugira ngo ubahore abantu kugira ngo ucagagurize ingoyi kugira ngo ukureho imigambi kugira ngo ubatandukanye n'icyaha ndetse n'igisa na cyo uhereye uyu munsi imirimo yawe igaragare ukuboko kwe kwiza kugaragare bakira ubutabazi buguturutse urakoze kuba babariye mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ibahe umugisha.